Muraho neza Cecile Kayirebwa. Muraho cyane, muraho neza nawe. Yego, ndaho ndakomeye. Nitwa Bisangwa Nganji Benjamin. Yego. Nkora kuri Kayiti Radio. Kayiti Radio. Yego, Kayiti Radio. Ndayibona, ndayibona. Tugikoreye Nyarutarama, wigeze kuhaza rwose, turatarama bira. Ndabizi, nigeze kuhaza koko. Twishime kongera kukwakira rero by'umwihariko mu kiganiro bita Nyiringanzo. Yego. Ni ikiganiro kivuga ku mateka y'abahanzi bo hambere. Nuko nawe rero twagutekereje, twaranagutekerezaga cyane, ariko twe twarabuze uko tukubona, kuko bare baratubwiye yuko wongeye ugatarabuka, ariko tugeze amahirwe turongeye turakubonye. Ngo ngatarabuka, ndarabuka njyahe? Batubwiye ko wasubiye i Burayi. Reka n'ubundi niho mba. Mm. Ariko rero buri mwaka ndaza nkabasura nk'ukweza amezi abiri atatu. Yego. Niko bimeze, niko bimeze rwose. Nta kintu cyahindutse mu buryo bwanjye bwo gukora no kubaho. Yego. Hari urahagana hehe ubu ngubu turimo kuvugana? Ndi Buruseli. I Buruseli ubwo si mu Bubiligi? Ndi mu Bubiligi, yego. Ko twumvise bavuga ngo hajye hakonja cyangwa hagashyuha ubu? Ubu hatangiye gususuruka. Mm. Muri aya mezi haba hatangiye gususuruka, aho ibyo bita printemps. Mm. Ubu rwose hagara akazuba na keza cyane. Ah, yego. Ariko kakandi katota. Ndabyo umuntu aba ashaka koko, kandi se ubu ngubu hameze neza. Yego. Na mu nzu yayo aho nicaye muri salo yanjye, hanze hari ikintu cy'ikibuga, hari n'ibiti ndeba biza birebire bireshya tureshya cyane. Hari kumenya ari heza ye. Hakaba nagize Imana ntura muri urwo ruhande, nkaba ndeba hasi aho ngaho ibyatsi by'abana bakiniramo n'utuntu tumwe bateramo imipira n'utundi bizunguza. Nuko hakaba nagendera aho ngaho kuri terasi yanjye nkarora aho abana bakina, harameze neza ubu ngubu. Abantu bashobora kuvuga ngo ubwo ni Kayirebwa kuko muri kuganira bakampakanya. Ntabwo bazi ko ndi umubeshyi. Ariko aba bantu bakeneye kuvuga bati uwo koko niwe waririmbye Inyange, waririmbye indirimbo izi n'izi zose, niwe koko? Noneho ashaka kugiye gutanga abagabo ko nta n'umugabo ubwo aragira ngo rwose utumare impaka, nibura uririmbeho abantu bumve ko ari Kayirebwa koko. Ariko uziko mukinisha ni ukuri kwe, ntabwo ari uko gukinisha. Uri umubyeyi wacu kandi uri Nyiringanzo, turagukeneye kandi dukeneye inganzo yawe. Ni ngombwa ko iyo twumvise Kayirebwa rero nanone twumva ko ariwe koko, ni ukuri pe. Noneho se koma nabonye muri izi telefoni hasigaye hazamo abazungu bandirimbira indirimbo bazajya baririmba mugire ngo nije. Ariko uzi ko nababonye koko bari kuririmba Ikinyarwanda? Abaririmbye Parihinda muri iyi minsi, hariho rero n'umukobwa nawe ujya hariya ati mbere bateba wambariro. Ariko iyo ubyumvise uba wumva ari nkabyo nk'uko ariko urabyumva bariya abazungu baba bavuga nyine, bavuga urukonjo, ariko ukumva barayikunze koko, bashaka kuyiga nanone ayiga, akigana mu ijwi rye, akigana no mu bukonjo, n'ubukonjo bayivugira rwose ubwo yamenya abizivuga se koko. Njye nkeka ko wenda bigushimisha kuko urumva ukoze nk'igihangano kigakwira isi nka kuriya, bikageraho n'abanyamahanga bashaka kukigana. Oya, birashimishije n'ubundi, birashimishije rwose. Ni ukuri pe. None se ko ukajya Imana kuba wararirimbiye abantu se ngo bayumve, abantu bayikunde, ibashimishe, warayirimbiye kugira ngo iheze mu cyeragati ngo ni ibyawe, nta ushaka ko bisubiramo, kandi ngo kubera si icyo mpaye nka Data, ubwo se waba warakoze iki? Ubwo nemvuze nti uririmbeho gatoya gusa niba ntacyo bitwaye.
Nirihe banga umuntu yakoresha kugira ngo asaza n'ijwi rye? Hari banga rihari kandi n'irya haba ntabwo wamenesha abantu kunga n'urugungu ukundi. Oya, no subwo ga ni impamba umuntu abarimo kuduha. Oya, iza majwi rata iyo uri ufite Imana yarariguhaye. Inde rero ukarikoresha. Ukarikoresha nyine ukaririmba rero se wowe ni nkuko wavuga uti umuntu yirwa yicaye akaryama akicara akaryama hanyuma ajya kugenda bikamunanira. Urumva nuko ntabwo uba ukoresha amaguru ya ikintu naho rero oya no kuririmba nta kindi iyo ugumye ukaririmba ijwi riragumya rikaba rizima. Yego. Umuntu ashobora kwibaza ubundi izina Kayirebwa bishatse kuvuga iki? Atana mama ko ari bo bagize se. Ariko ubundi ni irihima na bakundaga kwita amazina y'amahima ko ni abantu b'ubuganza ku ngaho yegera aho ngaho hose babanaga hafi n'abahima bakagira rero Kayirebwa na ka urumva kanakana. Ko kurebwa gakwiye kurebwa gateye imbabazi noneho izina ni Kayirebwa ntabwo ari Kayirebwa. Oya, ntabwo ari Kayirebwa. Ibyo ngize n'ibyo gushyoma ni Kayirebwa. Uvuga Kayirebwa ntabwo nshobora kuvuga Kayirebwa rwose na rimwe ntibishobora no kunshika. Ubwo uzi ko abantu benshi n'imyaka amaze nkuzi navugaga kuri Kayirebwa? Oya, ni Kayirebwa. Kayirebwa ni ugushyoma. Kandi rero nawe urabyumva uvuze ngo Kayirebwa ngo wavuze Ikinyarwanda. Mbese mbyumva rwose ahubwo nibajije n'impamvu nge nabivuze. Oya, ni Kayirebwa rwose naho kuvuga Kayirebwa nta nubwo wamenya icyo bivuga ntacyo bivuze. Rebwa rese kurebwa rebwa wavuga ngo ni iki mu Kinyarwanda ko kitabaho. Ubu nibajije abantu bose bumvise mbivuga kuri radio ngo indirimbo ni ya Cecile Kayirebwa nkumva ngize soni. Oya, barabivuga abantu rwose. Cyakora nanjye rasa iyo mbiganiriye bakunda kubibabwira nk'abakosora nkabwira nyine ni Kayirebwa ntabwo ari Kayirebwa. Cecile Kayirebwa yavukiye hehe? Avukiye i Kigali. Nyarugenge rwose hariya muri Seyashika. Hari atari ko Seyashika ariko hari abantu bitaga Sinike. Noneho rero ikavamo materanite niho twese twavukiye rwose. Yewe ubwo hari mu wuhe mwaka? 1986. Ubwo yuvuze ko hari mu 1986 kandi tukaba turi muri 2022 imyaka 76. Ni 6 igiye kugera rwose mu mpera z'umwaka nzaba ngize 76. Uri mu bahanzi bakuru twagiye tuganira mu bariho, ndumva uri mu bakuru rwose ba wewe rwose. Ndi mu bakuru, hari n'abandi bambanjirije ariko rero nanjye ndi mu bakuru ubu ngubu ndabarwa mu bakuru rwose. Ubwo twavuga ko kavukire yawe ari muri aka karere ka Nyarugenge? Aho Nyarugenge ntabwo ari muri ako karere, ni Nyarugenge aho ngaho ku Muhima. Hari ubundi Muhima gatoya munsi y'akahawuze ariko harubangura. Yamanga data, ubwo ni hano hari Shike, ni naho turi gukorera rwose, ni naho ikiganiro turi kugikorera kuri radio. Ntabwo nabona ko mbivuga uko hateye ubwo ntabwo ariko hari hateye icyo gihe. Birumvikana. Ariko ni bene aho ngaho hari iruhande hari urusisiro rwa polisi, hirya hari komisariya, hepfo hari iriya gereza de 930. Yewe, na hano rero hari ahantu hacu niho twagendaga, niho twakiniraga, niho twanyuraga. Nuko
haruguru aho ngaho kwa ruba haho zari kwa rubangura sinzi ukuntu bisigaye bimeze ubu yego haho zari kwa rubangura niho twanyuraga tujya ku ishuri nize muri Notre Dame de Sito hariya mu Bernardina kafi ya CH rero tukanyi aho ngaho ya hari amangazini akaba ariho tunyura tukenda tugera kuri kuko ba Bernardina aho ngaho yego yari inzira yacu hagati twari hari umugabo w'umutware witwaga Rusisi haruguru aho tukaca hagati yaho no ku kiraro cya Rudahigwa wahoze ari umwami w'u Rwanda Rusisi uramuzi n'amaso yawe n'amaso yanjye na Rudahigwa n'amaso yanjye kudakubwira ngo twahacaga buri gitondo tujya kwiga mpisengera amatsiko nanone ubundi y'umuntu w'isi izina Kayirebwa umuntu yakwibaza ngo Kayirebwa ni mwene nde yitwa Rwabagabo data ni Rwabagabo mama ni umukobwa ubwo ntabwo nakubaza ngo baracyari kuko umuntu w'imyaka 76 oya ntabwo bakiriho bikwirirwa mbasa yego ni wowe mfura mu muryango oya ndi ubuheta urabuzi umwana wa kabiri yego uw'imfura yari umuhungu nawe yaritabye mu minsi ishize nkamukurikira rero hari umuvandimwe wa Kayirebwa uhari twebwe twavutse turi 12 nk'intumwa za Yezu nuko rero na data yajyaga aririmba indirimbo ngo bose bazamenyere yuko muri intumwa zawe nimukundana nkuko nanjye nakunze mama katekereje atega buri yagize ngo ni Yezu ngo nuko muri yego mama kuko yaturirimbishaga buri mugoroba twabaga twicayeho gakasha gasya muri sala bagacayeho imisambi hasi kuko twari benshi pe yego ni batoya nubwo rero babaga bicaye mu ntebe zabo aho ngaho muri ahantu haba muri salo nuko yari akaturirimbisha buri mugoroba mbere yo kujya kuryama iyo twavaga ku meza twayicaragaho ngaho twari tubizi buri mugoroba tukaririmba akatwigisha bene utwo nyine izo bene izo ndirimbo yari umuntu w'umuratini cyane kuko yize seminari zombi hanyuma yarangiza rero agasa n'uzihindura mu kinyarwanda urumva nk'iyo ngiyo niyo yari mu kiratini yego akayitubwira mu kiratini niyo koko nyose tumwezwiyame yesi noneho akadusobanurira yowe data we nawe ariko uwo musaza ari umuhanzi ntabwo ari umuhanzi nuko musigaye byose mubyita abahanzi umva hari abaririmbyi hari n'abahanzi abahanzi ni abahimba ariko nabyo ntabwo ari uguhanga hahanga imana ni abahimbyi kugira ngo nibura rwose abantu babyumve kuko barakigoretse kandi kirafata byarahamye ubundi ni abahimbyi ni abantu bahimba ibisigo ni abantu bahimba amagambo y'indirimbo ni abantu bahimba amajwi yayo abaririmbyi ni abaziririmba uririmba umuntu ukunda kuririmba kuririmba uwo ni umuririmbyi ntabwo rero umuririmbyi wese ari umuhanzi nibyo ubwo inganzo yawe twavuga ko waba warayikomeye kurinde noneho ndatekereza ko nubwo nashidikanya nayo ikomeye kuri data yari aririmbaga amasaha yose n'ahantu hose yanayoboye ikorari yahariya kuri Saint Famille buri wa gatandatu rero abo baririmbyi bazaga kwitoza kuko bazaririmba misa yo ku cyumweru najya kumviriza rero nkakugenda nkakubita ugutwe ku meza bambe ku burugi simveho najyaga kumva nkumva bamara nkuruye mpanga data nkuruye ngo nenge gukura no kasama no kujya ngo ndi umupfayo wo gukora ngo barimba bararimbaga nkumva natwawe ndenyuma y'urugi numva ukuntu baririmba abo bagabo bari basa amajwi ateye ubwoba wavuze mu bavandimwe ko mwese babatozaga kuririmba harya mwari abakobwa bangahe n'abahungu bangahe
uziko twa abakobwa batandatu n'abahungu batandatu ya manga tatu eh ni imana yari yarabikoze pe ni imana yari yarabikoze ikuntu ariko renye n'urumva hasigaye hasigaye dusigaye ari imbarwa hasigaye turi bakeya mu cyakabiri eh hari abantu bavukana nawe bahari banahari mu Rwanda aha ya mu Rwanda nta ugihari eh bari mu mahanga bari mu mahanga abari mu Rwanda genocide yari abahitanye oh nta wakomeje ubuhanzi nta wegeza bo muhanzi nawe ngo abe ku rwego rwo kumenyekana mu rwego rw'igihugu aye narimbana cyane narimbanaga na muri umunange twakurikiranaga ariko rero byarize kurimba byo mu ishuri radio Rwanda yaje kuno kwifata tirimbe ndirimbo za foye na nyuma tirimbe ndirimbo za foye social kuko je na kuraga bimaka ku social ariko twaririmba indirimbo barazifata muri radio bakaje bazishyiramo igihe cyose hanyuma njya kuzishaka muri radio arazibura di ntabwo sinzi iyo bazishyize amabande yabyo ariyo bande za kera yewe icyo gihe twaririmbanye na murumuna wanjye twari turi mu ishuri rimwe muri ekoli imwe hariya ku Karubanda noneho radio Rwanda ije gufata amajwi kwa kundi kwabo nyine binyiza reportage ababikira baraduhamba bashaka abana baririmba bahamagara jyewe na murumuna wanjye kubera ko twaririmba twakunda kwiririmbira igihe cyose twabaga twiririmbira no muri mu gihe cyo gukina abandi bajya gutera imipira tukajya kwiririmbira n'abandi n'utundi tugurupe twanjye nari narikoreyeyo bari mu ntera imwe noneho baraduhamagara aho tujya kuririmba iyo ngiyo neza iringira ngo twaririmbye yitwa rubyiruko ntabwo wibuka ho gatoya kuko hari nk'abantu ushobora gusanga bayizi barayizi ewe rubyiruko bavandimwe iwacu ewe rubyiruko Rwanda rwacu haguruka tujye ngende dufatanye urunana bityo indirimbo nini ihimbitse cyane yari yarahimbwe n'umuntu wo mu ishuri wo muri koleji y'i Nyanza indirimbo ihimbitse cyane ngo yitwaga Benoit ntabwo twamenyanye cyane twari twarayumvishijwe na musaza wanjye uwo nguwo Kabengera Fideli dukurikirana nawe imfura y'iwacu kuko yigaga aho ngaho muri koleji y'i Nyanza akaba muri ko hari ya mu bakiriho Kabengera aracyariho oya de abakiriho ashize nk'imyaka ngahe ntibaye icumi da yari yirukanka uko umuntu akura niko imyaka yirukanka nuko akayitwigisha rero ku ngufu yewe ku ngufu ku nkoni imana yanjye yari indirimbo ni indirimbo ikomeye cyane kuyiririmba tukagira abaririmba hasi y'iryo hasi y'iryo hagati y'abakobwa agenda n'umuna wanjye yitwaga Kayirege nuko izo nizo twarinze muri radiyo aho ngaho iyo radiyo yaje gufata mu ishuri ariko bari babitubwiye gutyo sinkuru dutegeka ariko baraduhamagara tuze turirimbe turaza turaririmba turirimba iyo turirimba n'indi yavugaga muvandimwe wacu tubuze yizeye ngungu uwane n'imana yakwiremeye mahano tandukanye n'abavandimwe utwaye imitima y'urungano yuriya n'ubusize iyo twari twarayihimbiye tuyihimbira umwarimu kazi bari bimuye bashyize mu rindi shuri yo witwaga yuriya na twaririmbye izo turirimba na mabango y'indege rutemi uri nyirangasa ruri ngasa burya muri mboka bwangu uri ngarika bigasa utuntu n'uturirimbo twirimbiraga mu ishuri muri ekoro sosiyali icyo gihe hari ekoro sosiyali yabaga i Butare hariya ku Karubanda yego ariko n'ubu ngubu ngira ngo irahari rwose aho rero niho neza bajyaga rero tukimara twakoraga ikizami cyo kujya muri ekoro segonderi ubwo twakikoraga mu mwaka uturangije umwaka wa gatanu ukinjira mu ntera na ufite mbega uri utangira uwa gatandatu
urumva rero nabagafite nagiye mfite 13 ans 13 wari mutoyi nari mutoya nyine nari umwana ubwo ko baratangiye wahize biki waharangije rya rwo ngubwo ujya hehe nyuma yawe ecosociale yigishaga yigishaga ibintu byose byerekeranye n'imyitwarire ya y'umuntu muri sante mu busuku beti ibintu zitwa ibintu bya za hygiene byiki tukaga n'imiyoga nuko abakobwa bifata abakobwa byogoye kumenya kudoda gufuma ariko ndakubwira byerekeranye n'ibyo twagombaga kujya kwigisha kuko icyo twari tugenewe ni ukujya kwigisha mu mafuwaye gutegeka amafoye byari ugutabara abakobwa n'abagore batigeze bajya mu mashuri tukabigisha rero za ridima za jene sante alimentation kurya neza igihe hari indwara yari amaze abana yitwaga bwaki kubera imirire mibi ubwo rero nyine tukagenda tubisobanura no mu manama n'inzi dusobanura ko umuntu agomba indyo iha ekilibre babyita ngo iki indyo yuzuye yuzuye atari uguharana ibijumba gusa ngo baribibaza cyangwa ibishyimbo gusa cyangwa ibintu mbese by'imyemerere y'abaturage bavuga ibishyimbo ngo bitera inzoka bidura mu bishyimbo ibintu nk'ibyo by'imyemerere y'abaturage bakabaha ibihaza ibijumba cyangwa ibitoki rero ni farine ibyo tunifikira ni ibintu by'amafufuguta ibyo bitera imbaraga ariko ntabwo bitera muscle n'umubiri gukomera nka proteine kujya kubwira abaturage rero ngo usoko kw'abagatwara byo bitwara byiza ariko kujya kubwira umuturage ngo proteine manange ukashakisha ukuntu uzabigenza rero hasigaye ukavuga aho biba rero ni ukuvuga ko mwaharangije n'ubundi muhita mubona akazi twaragashakaga ko badushyira baratunamaga baratunamaga bakadushyira ahantu aho tuzajya gukora ubwo warangije nko mu buhe mwaka ukora akahe kazi rero nakoze ako kazi jambwe twari tugeze kuyobora abarimu kazi batoya bigisha mu mafoye akaba ari twebwe tubaze tukabigisha tukabaha formation n'ubundi butari noneho oya nagiye gukora ibuganza imusha niho nari mfite iyo foye ariko iyo foye ubwo bayitaga santare yego noneho rero hakaza iyindi tugenda dukora n'ayandi nkora iyindi ibicumbi nkora iyindi ahantu hitwa ijanjagiri iyo ngiyeho agana kuri muhazi nkora iyindi muri minete hari izisiro z'abagore nako nange ngo z'abagore za minete abantu bakora muri za mine noneho urwo rusisiro njya gusaba abazungu bampamo lokali nkagira nigisha n'abo badamu muyihe myaka ubwo tugeze nko muhe mwaka wa ubwo ni narangije muri 1967 ubwo icyo gihe wari ukiri umukobwa ukiva mu ishuri z'uburyo utashobora kuba umugabo ni igitangaza ubona ko muri sosiyete twabaga tugiye muri iryo shuri twabaga tugiye kurongorwa wavaga bumva nari umukobwa nari nyine umugabo nawe nari mfite imyaka 18 yego wari ukiri mutoya twamaragaye nagiye mfite 13 ndakubwiye ko nagiyemo mfite 13 urumva kera hari abantu bavuga amateka ya kera akavuga bati abantu bo muri za 60 za gutyo mbere yaho wasangaga rwose umuntu atarenze imyaka 20 pe adashyingiwe wavaga mu ishuri kandi urumva nararangiza amashuri mfite 18 nk'uko rero nari mfite umwanya wanjye rwose nta nubwo nanyirukansa bizangije nari ngiye kwikorera ku kazi ayo mafaranga kuyashinga twebwe twabaga dufite conviction y'ikintu ni nka misiyo babaga baduhaye warabigiraga ayo myaka 9 yose ukavamo uri convinced kuko ufite misiyo yo gukoramo uri imbere mu mutima wawe no mutwe ugomba ufite iyo misiyo ufite iyo nshingano yo gukora uwo murimo kugira ngo uzamure bene wanyu batagize amahirwe yo kwiga
bigisha utuntu twangombwa dusanze iyo bwakizeho ikireba n'imirire y'abana bapfushanya imvura gihe kandi ari ibintu by'ibiryo gusa atari n'imiti atari n'ikindi kintu cyangwa ngo cy'ubukire. Ubwo kuririmba aho ngaho nta uretse ya ndirimbo mwaririmbye na murumuna wawe ntabwo ari wakavuze ngo noneho nge ndi umuhanzi ndi umuhanzi. Oya, by'abahanzi gashyize by'abahanzi byateye urubyiruko ubuhanzi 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 se turi imana twaririmbiraga kuko twari abantu nakubwiye ko nimuhira twaririmbiraga no mu rugo tukaririmba no mu nshuti n'inshuti zacu tukaririmba no mu ishuri tukaririmba tukaririmbira uturirimbo tukaturirimba tukaturirimba nk'iyo Yuliana twaherekezaga umubyeyi mukobwa bari bimuye bamuvanye mu ishuri noneho ngeze rero ngeze imushasanga n'abantu b'intore gusa imushahara ugezeho mu rwego rw'akazi mu rwego rw'akazi nari mfite inzu yanjye nini rwose hamwe n'abakobwa bandi nabo tugomba gukorana babiri nuko nimugoroba yamaze nza kubona rero intore gusa umushahara bari intore pepepe hari n'umusaza wacurangaga indanga nuko rero urumva iyo umuntu akunda ikintu ntakibura urakibona nimugoroba akazi karangiraga abantu bakaza kwitaramira hari n'agatwa akazi twikundaniraga kajyaga kaza kari karacitse ibirenge nyawuzaga akaza no kwisabira ntabwaha n'udukazi two kwambara n'igendana n'udufaranga two kugura igiseme igisembe cy'intama se intama hari ibindi baryaga kari gafite utunono twacitse n'impamo ariko yaradihaga nyabuze yakubitaga umudiho ntumenye ko uva muri ibyo birenge by'ubwa by'ako kandi kari na gatoya mu rubavu ariko akagira ijwi wa mugabo ye baba data we ryanguruye wakareba ukavuga uti ariko iri ijwi rirava hehe mwakabyara mwego byiza kandi byiza cyane yaje n'ubundi zigira mu bukwe bwanjye rwose ubukwe bwawe bwabaye mu wuhe mwaka ubukwe bwanjye bwabaye muri 70 hashize igihe pe 70 nizere ko waririmbye mu bukwe bwawe sinshobora icyo gihe ntibyabagaho n'ubu kandi ntabwo bibaho hari umugeni wari wabona yiririmbira ego ubu baraceza da ceza muri za tuware nyine oya bambaye agatimba pe nambaye agatimba koko none se agaceza akavuga n'ijambo nyamukuru ry'umunsi mukuru aha barashaza none reka reka ntabwo ntabwo byabagaho bigira bene ibyo bigira bya abanyirabyo babivuga abantu bakuru bavuga amadisikuru aho rero namwe mukaguma hamwe bakabakinira bakabaririmbira bakababyinira byageza nimugoroba cyakora ansoje ndahagaze batoya noneho nimugoroba tukaba dufite indi sare rero noneho tukibyinira ariko ababyeyi baba bacyashye ubwo bukwe ntatashye rwose ndikumva bumbabaje wari utaravuka buriya ubwo abana bawe ufite bangahe mubyeyi mfite bane umuntu aba avuga ati inganzo ye abamukomokaho ubwo navugaga wenda abana bawe ubona nabo babikunze bakaba nk'indirimbo barabikunda barabikunda rwose harimo abakobwa babiri bazimye mu bitwa amarebe n'imena inaha na magurupe twari twarakoze udakoze icyo ngo abyikorere ubwe si ukuvuga ngo baririmbe ntabwo baririmba ariko barabikunda umuhungu wanjye w'imfura nawe aba ngaho i Kigali akora mu bintu by'umuzika ni umudiji yitwa Eric Kirenga akorera muri ibyo ngibyo agaporoduza abantu babonye bafite talent bafite intuza benshi akanima n'amasware ku idirate namubonye Eric nahise mubona nahise ndamwibuka ndamuzi cyane yari aho rero i Kigali na mushiki w'umukurikira n'urugo rwe n'abana be yego hanyuma abandi umwe undi aba mu Bwongereza n'umwana we nawe n'inkumi undi ari hano aba hafi ahangaha akora hano hafi
Harya buri umusaza aracyahari? Oya, jis umusaza yigende nawe akurikirana na musaza wanjye. Ndiho ndabahindura n'indirimbo ahubwo. No yuza tuzayumva rwose ni ramuka isohotse. Umuntu ashobora kwibaza ngo wageze aho ngaho gutubundi ryari? Ni muri 1973 hari intambara mu Rwanda, igihe cya Kayibanda. Na Habyarimana bagiye babisikana n'amakudeta nini. Hari rero ibintu byo kwirukana abana mu mashuri, kudutera ninjoro abantu, ibintu nk'izo nyine abantu iki gihe barahunze muri 1973 cyane. Ubwo nicyo gihe twahungira abana bari twari tubahagatiye, mbese bari bafite imyaka mikeya cyane, babandi uhagatira nyine. Nuko naho rwagenda n'ubuyobozi ntiwarumbaza ngo ndukubwire ibintu byo guhunga, nawe urabyumva bikomeye cyane kugira ngo uzabone uko unyura mu mipaka. Reka twigire none no ku bihangano byawe. Ubu Cecile Kayirebwa amaze kurimba nk'indirimbo zingahe? Ubwo ndaziza album cyangwa zibare muri album? Muri album rero ndakubwira zirindwi. Ubwo n'indirimbo zanjye bite, hanyuma izindi eshatu ni za homage z'icyubahiro nagiye mpa abantu nka abantu b'abaririmbyi nashakaga ko batibagirana. Impande uwitwa Twahirwa, uwitwa Celestine, nawe wari umufurere, izo bahimbye. Izo ndirimbo ni nk'izihe? Kuko hari igihe abantu baba batazi uwo Twahirwa, izo ndirimbo nabo batarize bazibumvaho ntibamenye ngo kuzitandukanya n'izawe bwite n'ubundi. Yitwaga Twahirwa Adisirasi. Ni nk'izihe ndirimbo za Twahirwa ubwo ngubwo waririmbye? Mana yanjye ariko urambaza ko kubwo se indirimbo za Twahirwa, uretse njyene nibuka za Twahirwa ni nyinshi, ariko maze gukora muri studio indirimbo zigera ku ijana. Hari nk'iyo avuga ngo naraye mbyose Imana irimo. Naraye mbyose Imana irimo, nshigukangira ntiyifashe. Nuko yahimbiraga umufiyanse we ngira ngo hari cyangwa n'indi n'uwambaye inzozi ihorere Yesu wahambaye inzozi wanyuze imfura nguhonye iki. Twahirwa wundi yari muntu ki? Yari umuntu yazihe bambwiye bantekereza ko yazihinduye inaha ngaha mu bigize mu Bubiligi, ahantu yitwa Levene muri universite. Yagiye azihinduye inaha ngaha n'abantu b'inshuti baba bari kumwe bagenda baziga nyine, hanyuma ajya gukora kuri Goma akajya azigisha abana b'abasore n'abakobwa b'inkumi bafite amatorero. Niho musaza wanjye rero nawe yigaga, noneho akajya ajya muri abo ngabo niwe araza azitwigisha natwe rero. Yaragenze bityo. Naho ndi rero ni Celestine, yari umufurere w'umwezwiti, yaririmbye ndebe iyo nakubwira. Ndotamaga songa y'indaho nziza, ndotamaga haje yo kumuyungu, n'intaha yo eranije ahabiru. Amatsinda atandukanye uririmba nko kwa kunduvuga ngo naririmbye mu iri torero, ndirimba muri iri ngiri, wenda mukaba hari n'indirimbo mwaririmbye. Hari iyo ni aho ngaho ku Karubanda muri iriya sosiyali hari ako nari narihimbiye agaserikire de shan de danse rwandeze, gutyo nako nabyitaga mu Gifaransa. Donc tukabyina, tukiga indirimbo, tukaziherekanya. Urabona iyo abantu bavuye muri vakanse
bose donc tuje tugarutse mu Ntarina babazanye turi ngo tumwe duturuka mu Ruhengeri tumwe duturuka Nyaruguru tumwe duturuka Buganza aho duturuka twese byaranyeteresaga cyane rero kugira ngo baziririmbe noneho natwe tuzige noneho icyo nakoraga ni ukugorora ku buryo biririmbika neza noneho yaba ari izo mbyino rero nazo tukazihindura n'intambwe ntambwe z'imbyino rero tukamenya ko tunazibyina nitwe twakoraga rero iminsi mikuru yose yabaga aho ngaho mu ishuri ko haba hari ubutumwa aho niho nahereye rwose nkora igurupe ya mbere ya kabiri nayikoze ngeze n'ahangaha yitwaga egumana ya mbere ngigeri ndahangaha nashatse abantu abonye aho ukuntu tugenda twitaramira ndavuga nti ndeko nimwaje tukajya twigishanya tugahuzaho kugira ngo tujye turirimba duhuriye mu bukwe tuyoberanwe mwaririmbe ibyo ndabishimbye ubwo nibazaga nko mu isamaza niba warabayemo se imitari isamaza ryaririmbe itorero ryaje ntabwo ari ugusimbura ariko nari ntangiye kujya muri kariyeri solo intangiye kujya kwiririmbira izanjye noneho isamaza ziba ziravutse isamaza zikurikirwa n'imitari cyangwa habanje imitari yakurikiraho isamaza ajya mu matorero agenda asimburana cyangwa ndetse ari naho yombi ariko buriya ntiyabura yirekura noneho indyaje hanyuma tuza gukora indi yitwa amarebe n'imena ariko noneho hari abana bashikisha amarebe n'imena rero niho abana banjye barimo n'abandi kenshi rero nkabaherekeza kujya kubaririmbira kubaterera kugira gute naho tugiye gukorera hirya no hino mu mahanga muri kominotero ndetse ziri mu Budage cyangwa mu Busuwisi cyangwa mu Bufaransa babaga aritwe aribo batumije kubakorera amasitade cyangwa ajya bakaba ari ibyo bahamagara kugira ngo ubakoresha kugira ngo baberekeze ahantu aha nanjye nabonye ni nk'iyihe ndirimbo ufata nk'aho izikuriye wakunda kubimbaza ariko njyewe bikanyobera rwose iyo nahitamba kuko yose uba yakuje umutwe uyishaka ari ikintu cyakwitegekeye urumva ariko koko iriya yitwa umunezero nanjye ndayikunda kuko n'igihe nayihimbiye nari imbere y'iwacu i Remera rwose hanze mu rukerera kwakumize kuko ukabona imisozi y'u Rwanda ukabona ibyariho by'igitondo bitaravaho ukabona imisozi ukabona ibiti ukabona nta n'ikintu kivuga hirya no hino hari nko mu masizori cyangwa nko mu saa kumi n'imwe cyangwa n'ebyiri ya mu gitondo mpagaze imbere y'umuryango aho ngaho kuko nariho nubakisha inzu ya data ya leta aruzura noneho tukahajya kugira ngo mu gitondo baze kuzinduka abakozi be ubundi barazihoreraga twibereye i Kigali mu yindi nzu hanyuma ndavuga ni muveyo muzaza wanjye umwe na murumuna wanjye umwe nimuze tujyemo tugandure dushyireho imisambi ariko tujye tuzinduka umuntu ajya imbere y'umuryango abakozi bamenye ko twabyutse baze bakora naho ubundi baraturangarandaga rwose iriya ndirimbo ni yari ryari ubwo mpagaze rero aho ngaho rwose muri za mirongo inani atari mirongo inani yego ni nkabyo rwose noneho ndaza mpagaze imbere y'umuryango ndebye ngize numva ndetse ni nko kuvuga ngo ya warabyumye uko itangiye ya hamwe mvuga ngo mbega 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 ibyiza bimbaye mbega ubwiza nturanda mbega impano y'imana niyo misozi narebaga n'urwo rwanda narebaga numva ndarukunze nkavuga ni impano y'imana dore ibyiza mbonye koko Yeah.
nkeka ku mwaka hari sinzi niba mutibeshye kuko wari wambwiye ko muri 70 nyine ari bo mwahise muhunga kandi ketse niba 70 bona naragarutse ah nyuma yaho waragarutse mu Rwanda oya naragarutse nayo naragarutse muri zengize zo kuzuzinzira data kugira ngo ave mu yaragiye kugira kujya muri pension kandi mama maze kwita Imana hanyuma ngira ngo tubimure ajye gutura mu nzu Ah, ikaruzura neza rero itugomba kwikinga kurwangiza byose byose bizarindira bitarangiye. Ubwira ndirimbo rero nawe y'umunezero twayifata nkaho nawe kuri wewe uyifata nkaho hari indirimbo yakunzwe n'abantu benshi. Yamvuye mu nda rwose numvaga rwose twarasubiye mu Rwanda. Yeah, no wonder hari ba urabinyibuze ubwo ngona ndahabonye ko hari hatewe. Iko to hasaga. Hariho nindi yitwa Inyange nayo iri mu ndirimbo. Inyange muharateye. Ni yaryari na irandirimbo ko nayo. Inyange muharateye rero ni ya mbere iyo ngiyo. Nari nkiri musha nari ngishye imyaka 20. Manga ta. Nkirangiza amashuri rwose. Nayihimbiye Rosari ya Gicanda uriya mukaru Dahirwa yabaga Butare tukajya tujya kumusura turi abana na mbese nk'igihe baduhaye uruhushya rwo gutembera ku cyumweru na murumuna wanjye uwo nguwo n'undi mwana yari abereye Nyirasenge tukajyayo rero akatubyinisha akaturirimbisha akadukunda akaduha amata akaduha baba we nuko noneho rero iyo ndirimbo ndayimuhindira nindi kuvuga umuntu ayumvise ashobora kumenya ko ariyo waririmbaga cyangwa hari nk'ahantu uvugamo amagambo yatuma umuntu avuga ati nibyo koko nanjye muharakeye iyo abana twaganaga nivugira ko twamusangaga icyo gihe nyine nkubwira ngo kuki umuntu atukajya kujya kumubwira muramukina muramutura gusa muramukihije neya hejuru ngogeza nuri ngende sinyami bange ndo mochi zahura ngamurata rero niwari ganza bidaba marisa waru munde isuka gusanga nongere ngende kame kuranyiku kandi koko yanitondaga akajutuze akagira uburanga akakunda abana akagira imbabazi yakire gute ino ndirimbo zafashije nayigishije icyo gihe umugabo wanjye yari gera Christian ndayimwigisha turayifata mu mutwe rimwe dufata inzira tujya Butare kujya kumusura turayimuririmbira yayifata ateso wa mugabo yarabanje yarumirwa arangije akajya ashaka adira nyine ari kubera kuba ari umuntu mukuru ukajya kubona ukabona nyine n'umugabo wawe noneho bishatse kuvuga ko yari azi kuririmba yararirimbaga bisanzwe ariko icyo icyarutaga nyine nuko yari intori nyandere n'ubifoto ye iri imbere yanjye yambaye imyenda yafite ingabo yambaye umugara yoo ngiyo kandi rero ubwo yabivuze bona ko ahantu nayishyize iyo foto ni ikintu igitaburo kinini umwana yahereye kuyifata agakora inshuti y'abanjye agakora igitaburo cyiza cyane inyuma hashushanyijeho amabara y'ikinyarwanda aho inyuma ye noneho nayishyize hagati ye foto ya Rudahigwa na Gicanda yego nizo ndeba imbere yanjye rwose niko gufata amafoto mbari ndi gukoresha yo wewe wanabikora urabizi biza kuzindura nawe ntuza ndo byanzindura se byangeze iburayi koko kubera iki se kubera ukanahagije iwacu zikuwe cyane noneho mbere yuko tugera no ku musozo kuririmba kwawe ahantu byaba byarakugejeje hakomeye cyane ubikesha iki gikomeye cyane mbese ko genda kutembera kugenda mpura n'abanyarwanda batirya no hino za Sacramento za Texas aho hose muri Amerika muri Canada mu Bufaransa bwa kure ahantu ntakira ko nzagera mu Budage urumva
y'abinyereza akuntu abanyarwanda ko batuye uko babana uko bameze ko mbeza nibyo bihugu nkabibona nicyo kintu nakubwira ikindi ni urukundo rw'abantu na nizo nakubwira ngo iki urukundo abantu bafite bene ibyo bibirutse iwabo ugasanga kandi karagusuhuje nicyo ni urukundo cyane kuko kubona ibyishimo mu bantu no kubyumva ukabona barahimba baranezerwa barishimye rwose ariko izi gushimisha umuntu ukabona avuye mu bwigunge hari indirimbo waba waregize uririmba mu rundi rurimi rutari ikinyarwanda oya kubera iki kandi uzi igifaransa uzi n'izindi ndimi z'amahanga kuki watsimbaraye ku rurimi rwawe gakondo bigeze aho ngaho izo ngizo koko wa mugani ni ubwende kuko ni indirimbo z'izindi ndazizi kera twajyaga twumva indirimbo nyinshi z'igifaransa wakumirwa nyine umubare w'indirimbo z'igifaransa nzi ariko nasimbaraye kuri ibyo kubera ururimi rwanjye kubera gakondo kubera gukunda kulture yacu kubera kwanga ko urutika turi mu mahanga kugira ngo abana babarukuriremo urumva ibyo byose rwose izo ngizo zo ni urukundo rw'u Rwanda naho nturuka n'umuco wacu yewe turagushimiye cyane rero ko uyu mwanya uduhaye yewe ukunshimira ko wamazemo umwuka Nyiringanzo ni umwanya mwiza wo kuvuga amateka yimbitse y'abahanzi bo hambere dusigasira ibyo basize kugira ngo bitazimira yemwe mwe mubitse ubwenge nimuhaguruke mumurike inzira iboneye abahanzi bo hambere nibubahwe bahabwa agaciro Sinzongera kubona ibyejo kuko ntabwo bizagaruka